ni mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Nyenyeri mu mudugudu wa Nyamugari nibwo bamwe mu baturage batuye muri aka gace bari basanzwe bazinduka bagiye mu mirimo yabo nk'uko bisanzwe baje gutungurwa no kubona umurambo bajya kureba uwo murambo bagasanga n'umugabo witwa Mbandi w'imfura Ernest w'imyaka 43 y'amavuko yapfuye nk'uko basobanura iby'iki kibazo mu gitondo byabyutse bivugwa ko hari umuntu wapfuye nza kuzamuka amanyura ngenda nsanga hari umurambo w'umuntu ukuze w'umusaza aho kwa nangiye mu kazi sinahatinda ndamana hari hagiye hariho ibikomere ku mutwe ku gahanga abantu bamwe twari turi kumwe bakavuga ko ashobora kuba yishwe n'amabuye abandi ngo ibisambo njyewe nabyutse nkajya numva abantu bavuga ngo hari ahaga uyu muntu tugiye no kumureba dusanga njye sinamumenye njyanisubirira mu rugo ariko wamurebye amurebye wasanze ameze gute nyine ubwo amurebaga asanze amenyo bayakubise asanze ari umuntu uryamye gusa amenyo yose ntarari uyu musaza ukuntu yapfuye njye nari nanamuzi ariko yari umufundi ntawe yiyenzagaho mbega yakoraga akazi muri rusange ubwo rero natwe dutunguwe n'uko batubwiye ngo yapfuye n'ejo bundi twamumanutseho nawe ari kumanuka ajya mu kazi nta byumweru bibiri byari bishize tumubonye bavuze yuko nyine nanjye mbimenye mu gitondo bavuga yuko yishwe n'abagizi ba nabi bakomeza bagaragaza yuko n'ubundi muri aka gace hasanzwe ari ikibazo cy'umutekano muke ngo dore ko n'ubujura bukomeje kurushaho kwiyongera uko bwije n'uko bukeye ngo dore ko ku manywa y'ihangu nta ushobora kuba yakwanika umwenda cyangwa ikindi icyo ari cyo cyose ngo kibwa n'aba bagizi ba nabi ubona bakwiye gukaza za patrulu irondo polisi kuko birakabije ubwicanyi n'uburi kuba ni ubwicanyi gusa n'ubucuruzi bw'ibiyobyabwenge arabo baherutse gusanga imifuka itatu y'urumogi na mvirope yuzuye imbuto zayo muri uwo mudugudu bamwe baba banyweye ibiyobyabwenge ubundi bagakora nabwo baba bafite gukora amabi nk'ayo ngayo ndetse bagiye babafata nabo bakabarasa wenda nibwo bareka ibintu by'ubwicanyi twe turasaba umutekano kuko muri uwo mudugudu harimo abajura benshi cyane ese abo bajura baza mu masaha asanga y'umukecuru mu masaha 8 mu saa 9 gutyo saa 6 gutyo rwose barimo benshi no ku manywa baranura imyenda na ryari ku manywa bishora mu ngo z'abaturage nta muntu ukigira imyenda twe bwabwiye twumva ngo abo barondo babaho byaraducanze ariko nyine muri uyu mudugudu ubwicanyi buragwiriye ibisambo abana b'urubyiruko nibo bari gukora ibi bintu byose twe turasaba yuko umutekano waba mwinshi bagakaza umutekano n'aba bana birirwa bagenda byibura bakaba babafata none se n'ubundi ko babarekura bakaza noneho bakaza bica umuntu yakora iki kintu ibyiza ni uko bajya babafata n'ubundi nabo bakabahanira imbere y'abaturage yenda bakagira ubwoba nabo bwicanyi bukagabanuka ku kijyanye n'umutekano bihagaze gutya aya rwose nanjye barahanyamburiye hariya bahankubitiye rwose dore n'ibisare byose telefone yanjye bahita bayitwara rwose nta cyumweru gishize ntabwo kubyisa ntabwo ugeze wamenye reka ta hari nijoro bari nk'abangahe hari batatu andeba nabi ko mvuze ngo irondo ryivanga n'ibisambo kandi koko nibyo kuki se abantu bakagombye gushikwa bashinzwe umutekano aribo bawangiza kuki badashye kuki se ibyo byose byabaye kuki nawe baba bahari kuki nawe baba bahari ko dutanga amafaranga ya buri munsi ko twebwe tubatuzanira imodoka zikaza kuduterura hano barangiza ibyo byose bikaba badahari baba bagiye hehe twebwe iki bintu byo bidusigiye nuko twemba kwishyira umutima hamwe tukifata tukareba ibitureba ariko nanone ntabwo tugomba kuvugisha ukuri ngo tubizire twebwe turazira iki Kalisa Jean Sauveur ni umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kimisagara nawe ahamya iby'uru rupfu rwa nyakwigendera gusa akagaragaza yuko yishwe n'abo bakoranaga nyuma yo kumenya ko yahembwe nkuko twabyumvise hari umuturage koko wishwe na bagenzi be ndetse banakoranaga cyane ko bakoreraga mu gitegarugori bafite akazi ejo akaba ari yahembwe nyuma yaho rero ababizi bakorana nawe baza kurwana nijoro barinda ubwo bamukoramo n'umwuka
So ayo ni amakuru twabonye ariko igihe hari cyo inzego z'umutekano zirahari inzego zishinzwe gukurikirana ibyaha zirahari kugira ngo zikurikirane igihe hari cyo tunagaruka ku baturage ni ikijyanye no gutabara so mu by'ukuri ubushize byari byabaye byakomokaga ku makimbirane y'umuryango hagati y'umugabo n'umugore rero umugabo aza kwica umugore kugira ngo nawe yarakurikiranwe kandi ubutabera bimwe burakora akazi kabwo nibi rero byabaye ntabwo nta kindi kibazo cyari gisanzwe gihari nta bibazo yari afitanye nabo ariko twatunguwe natwe no kumva yuko abantu barwanye ariko bakanamwica ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru inzego za polisi ndetse n'iz'urwego rw'ubugenzacyari bo mu Rwanda zari zimaze guta muri yombi abagera kuri bane bakekwa ko aribo bahitanye nyakwigendera Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara Mumfashe twibuke mu Kayiranga Janvier Munyawera Elias Nshimiyimana Eric mwagiye tukibakeneye Turibuka Uwizeye Julienne Havugimana Modeste bose bari abanyeshuri ba secondaire tuzahora tubibuka kandi rero kazimeri twarashimutse Ni mu muhango wo kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi aho ubuyobozi bw'ikigo cy'amashuri cya Aperugunga kibutse abari abakozi abanyeshuri ndetse n'abarimu baze Jenoside yakorewe Abatutsi muri matamu y'1994 Aha hashyizwe urukuta rwanditsweho amazina y'abanyeshuri abakozi ndetse n'abari abarezi mu rwego rwo kugira ngo aya mateka atazasibangana abazakomeza guca muri iki kigo bazagira amateka menshi babyigiraho bamwe mu rubyiruko rw'abana b'abanyeshuri biga muri iki kigo bavuga ko ari byiza gusigasira amateka nk'aya mu rwego rwo gukumira ndetse no guhangana n'abapfobya bakanahakana jenoside ikindi ngo n'abazabakomokaho bakazamenya amateka bityo jenoside ntizasubira ukundi natwe nk'urubyiruko turi bamwe muri bamwe bemeza ko jenoside yabayeho 1994 ikorewe abatutsi twebwe ikintu dukora ni ukubungabunga amateka y'ibyabayeho bamwe muri twebwe bagiriho n'ingaruka tugendeye ku mateka twigishijwe mu ishuri tukanagendera ku yo tubwirwa n'ababyeyi batubyara tuzi neza amakuru ya nyayo ya jenoside yakorewe abatutsi niyo mpamvu tudafite guhereza agahenge yaba kuri social media ntabwo dufite guha agahenge umuntu uwo ari we wese uhakana akanapfobya jenoside yakorewe abatutsi kwibuka bidufasha mu kumenya amateka kuko amenshi ntabwo tuba tuyazi tumenya amashyashya no kugira ngo tuzayigishe abazadukomokaho Uwari umwarimu muri iki kigo cy'amashuri cya Perugunga kuri ubu uri mu kiruhuko cy'izabukuru yagarutse ku kijyanye no kuba abakoloni aribo bazanye iby'amoko abanyarwanda mu gihe bari bunze ubumwe bakaza kuryana ibyatumye u Rwanda rugera kuri jenoside yakorewe Abatutsi muri mata mu 1994 mu gihe kitarenze iminsi 100 Abatutsi basaga miliyoni bakicwa urw'agashinyaguro nta muntu nta mutwa nta mututsi bose ni rubanda rw'umwami bityo rero umuzungu ahageze areba abo bantu bakunda nabo ubwabo hagati yabo bakabana yewe n'uwo batazi umunyamahanga bakabazi ko nawe afite umwanya agomba kwakirwa abo bantu twabigenza dute niho batangiye rero ingengabitekerezo Umuyobozi muri iki kigo cy'amashuri cya GS Aperugunga aragaruka ku mpamvu nyamukuru yo gushishikariza urubyiruko kwiga amateka nk'aya n'agaciro ko kwibuka Abatutsi bazize jenoside yakorewe Abatutsi muri matamu y'1994 Murakoze nitwa Cressant Karirangabo aba ndi umuyobozi w'urugo rw'ishuri rya GS Aperugunga kwibuka rero kubwanye n'inshingano z'umunyarwanda uwo ari we wese ubu turi kwibuka ku nshuro ya 29 jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 nk'abandi banyarwanda rero bose mu gihugu cyacu ndetse n'abandi bantu bose bafite umutima urwanya ikibi bivamo icyuka kirwanya kuko bidufitiye akamaro cyane cyane nk'abantu bari kumwe n'urubyiruko tugomba kubatoza kurwanya ikibi aho cyaturuka hose byongeye rero jenoside ni yabaye muri iki gihugu n'indengakamere
ibi twanyuzemo ibikomere yadusigiye ni amateka yacu tugomba kugira nk'abanyarwanda ariko nanone bikadufasha kuyigiraho kugira ngo turwanye icyo ari cyo cyose cyatuma ayo mateka yisubiramo abafite ababo biciwe muri iki kigo cy'amashuri cya GS Aperugunga bavuga ko ari iby'agaciro kuri bo kuba runo rukuta rwashyizweho bityo bikabafasha kuzajya baza gusura iki kigo bakanibuka babo bagize runini mu guteza kino kigo imbere bakazira jenoside yakorewe abatutsi yewe ni kamarika mukagihana aba ndi umudamu wa heridiride turabumva akaba ari umwarimu hano mu rugo hano umugabo wanjye rero duhora tuza kumwibukira hano ariko n'ubundi ni muhira ntitubura kumwibuka igihe cyose duhora tumwibuka no mu masengesho yacu tuvuga noneho rero twabonye akarusho ubundi bajyaga bajyana indabo hariya ku gisozi sinabashaga kugerayo ariko ubu noneho nishimiye ko bashyizeho uru rwibutso tugomba kuza tukajya twashyira ni ukwibuka kandi si n'ubwa mbere bari baratangiye n'ubushize na ruriya rwibutso ruzahureho barubungabunge tujye tuza tunamwibuke usibye n'uyu munsi n'uhanyuze aze yibuke umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyarugenge wari umushyitsi mukuru muri uyu muhango yashimiye ubuyobozi bw'iki kigo cy'amashuri ngo kuko kuva cyabaho aribwo bwa mbere hashyizweho runo rukuta rwanditsweho amazina y'abazize jenoside yakorewe abatutsi bo muri iki kigo akaba abona ko ari iby'agaciro gakomeye cyane mu myaka yose yatambutse sintekereza ko hano hatigeze hayoborwa harayoborwaga ariko yatekereje ikintu cy'indashyikirwa buriya perezida wa ibuka bivuze neza iyo abantu bafite umwanya wo kwibuka n'aho bibukira bujuje ibisabwa biruhura imitima y'abantu kuba rero mwaratekereje kubaka aho kwibukira monima iriho amazina y'abaguye muri kino kigo icyo ni igikorwa mbere ya byose sinari buvuge ntabashimiye icyo gikorwa ubwo budashyikirwa muzabukomeze muri kino kigo ngo nshimiye umuyobozi w'ikigo ariko ubwo ngubwo n'abamufashije bose murazamo muri aya mashimwe kuko bavuga ngo zitukwamo nkuru ubuyobozi bw'iki kigo bwashyikirije ibahasha umwe mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 utishoboye wo mu karere ka Nyarugenge mu rwego rwo kumufata mu mugongo urwego rwo gukomeza kubaka igihugu cyacu nawe uri umuvandimwe wacu Aperugunga uburyo bwo gufata mu mugongo twakugendeye inkunga kugira ngo tukomeze gufatikanya n'abanyarwanda kwibuka twiyubaka ni byiza cyane ndabashimira kuko mwantekereje murakoze abanyeshuri ubuyobozi bw'iki kigo ndetse n'abarezi bahise bakomereza ku rwibutso rushyinguyemo inzirakarengane za jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 rwa Nyamata mu karere ka Bugesera mu rwego rwo gukomeza kwiga amateka nk'aya kugira ngo aba banyeshuri bazabashe kwigisha abandi no kurandura umuzi w'abapfobya bakanahakana jenoside BTN TV mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valensi Papi.